nta mukobwa twari twavugana kuva nagereke ndabatinyaga eh batinyira iki ego mana eh babaga bambaye ikuntu kumese gute oh babari guhumura parufe eh iyo mwegeye uhuh kaguca nkamwegera nkamwegera uhuh nahoze nicaranye na misi w'u Rwanda eh reka ushurukara naturitse Nafuz gari. Ego bako gamana we. Ewewe. Mungu hano kafugo ti wanye na mngi wajyo. Ego modo kaza. Wala zibaze? Narawa zibige za hunda ruha. Dana nigwa. Narima zikuwari modo kibi humbi. Bibili. Nala zibaze zishira kumurongo. Andi zikiva. Nkakaruka nkongera nkaza. Modo kankabona zionge. Ya humfu yankabona zonge. Yekuwa nyinchi. Kuri Noheri saru nari nicayemo ego banzaniye ibiryo bye bitankanye emeze bite meskulu ehe winkoko itagira namagufwa inkoko nayiriye nta magufa ndi kubona nshuti zanje we kambasengere n'ukuri kw'Imana yo mwijuru waremye abantu n'ibintu urema abazungu n'abanyarwanda urema abashinwa n'abayapani n'abahinde manu zikurema warakoze yola niwane Ni 10 to 10 TV Aruna B ndetse na Jaja ku mashosho meza akeye ariko kandi turi kumwe n'umushyitsi Isa Yola Mezeut Ni wane amakuru ni fresh wala iki gari Gose byari bimeze bite Ni wane ne Gose wabonye bimeze bite ehe naturagaye Gose kuri kw'Imana Nahantu nicaye hey. Ni neza ni ruzungu we hitwa Quiet Haven inyarutarama Quiet Heavy Haven Quiet Haven Quiet Haven inyarutarama inyarutarama eh niho wicaye course nabona hameze gute ni waneza kayaga kicigari kakugezeho course urumva bimeze neza Isa yo garubwa kanga uje kigari Nubwa mbere. Gira ikintu ubwira yago wakuzanye Kigali. Bari uko dutangira. Yago ntakabura inka ntakabura amata. Aja kamigwa inka z'u Rwanda. Ego. Ewe muntu mwiza we. Ahantu ndiho honyine. Ehe. Nta nubwo nari nzapfa mpageze. Kose. Masugara gerekeranye. Ehe. Ewe gawe ayiti miturirwa nibyo miturirwa Isa ni ubaye no turi kumwe yambaye neza kuva ku rukweto hasi kuzamura Isa yola kwambaye ngo tusange y'abasirikare twose eh nizo nahisemo nizo wahisemo zo zitwa ngo iki zitwa Nike eh Kose bashamenya ko natwe tubakunda ego abasirikare reka tuje twambara imyenda imeze nk'izaho urabakunda cyane sigaye bakunda bimeze neza nabakunze kuva kera nkivuka ego kose Noheri yagenze ite yewe gawe reka uriho duhera ubigire ko Noheri yagenze naraturitse wari uri Kigali rwose byari bimeze bite nageze umugi wose Nausengurutse ndi mu modoka. Eh. Kagenda haba ninjoro haba kumanywa. Ehe. Nararebye mbese yamba ni ngumushofera nje twayira mu modoka. Eh. Nari ndashiduka naguye nkiyo. Nagenda kandaramye ndebye hejuru. Ure bikise ndi kureba amazu maremare. Mm. Gama etage. Wabonye amazu gusa se? Oya? Eh. Nabantu beza mana we. Oh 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 oh. Cyane cyane abahe nahoze nicaranye na misi w'u Rwanda eh reka ushurukara naturitse nafuze bino nibyo koko eh abanyameze gute rero ewe gawe bantu beza cyane ego bakeye
batunganye neza wagira ni mu buraya fusha ruka ewe gawe ariko ese ndagura tubwira kuri Noheli wari iki kare duhera dukomeze kuri Noheli saru nari nicayemo ego banzaniye ibiryo bye bitandukanye imeze bite meskunu bimeze be bimeze fresh harimo iki n'iki inkoko itagira n'amagufwa inkoko nayiriye nta magufa ndi kubona karanyari bwa mbere mbyumvishe ibyo binyo inkoko itagira amagufwa rwose bayicishije mu ruganda barayitonora neza fusha rukanda mwiki ni kigari koko inkoko ikindi yari vanze n'amajeri vanze ni bintu byinshi narariye ndaturika navuga uti iyi koko niyo Noheli rwose narariye ndanywa ndaryama utaramo wanjye ndavuga reka ndyama hanga saro ye ibagiri kunyerera usharukara ariyo bayita amakaro nibyo kuko ugiye nawe uri kwiruka wahita ugwa hasi ugahita uturika ugashwanyagurika amazi y'ikigali kigali nta kivu kihaba umva yavaga mu gikuta njyewe na n'ubu turi kugambana ubu nashushe maraso ganje gatwitse kari guturika kubera iki se isi kubera ubushuhe rwose amazi y'ikigali wayabonye ute ni wanene ni neza yego madamu kubera mwavuga naramuterefonye ndakubwira yo mwamugore wanje we bampaye impano nziza kubera wari yo Noheli wenyine yego nzazikuzanira ati ni ko bimeze kandi koko inshuti z'u Rwanda zarampaye bati ibi ni by'umugore wawe n'umwana wawe nawe bamuhaye ijezi n'umugore wanjye wamuha amajezi ubu ningera yazazambara itaberwa mere fureshi yego ese ubundi isa ufaniye ekipe mu Rwanda mu Rwanda ikipe nkundaga cyane APRFC ariko kure kumva umupira wayo ubu ni njyenda yifanaga impamvu nyifanaga nka kwa kundi baba bari gukina yego rwose ndagendaga kumva ngo APR yahuye n'agandi makipe kumva yatsinze ibitego pinshi rwose abakinnyi uzimo ni abahese harimo benshi rwose harimo umukinnyi ubagamo witwa nde witwa Jimmy Gatete hakabamo uwo bita niyo mugabo irindi ni irihera ubundi abakinnyi bo muri APRF Jimmy Gatete nawe ntiyaburamo harimo n'undi witwaga bamwitaga Ndera kandikereze neza tekereza neza umuzamu wayo bamwitaga yala bamwitaga Ndera bamwitaga Ndera ndamwibagiwe isa ndamwibuka harimo Byiringiro lag Byiringiro lag nje unyibutsa agufashe harimo Byiringiro lag nibyo Jimmy Gatete rero yakinyemo kera ntagagikinamo yahagaritse umupira uno yagiye he Jimmy Gatete ntago tuza ahantu ari kabisa wabona yaragiye mu Burayi wabona ari mu Burayi rwose nawe se hanze ufaniye atari APR wenda hanze nyine y'u Rwanda fa amakipe yo hanze mu Rwanda yo mu Bwongereza mfanaga ikipe ba Messi bakinagamo urukumva iyo kipe harimo ba Messi harimo ba Oli harimo ba
Jimmy Gatete. Jimmy Gatete kandi ari mu Rwanda. Oya. Eh. Barnardo. Barnardo. Na ba Messi. Eh. Ko numva yafana yose. Twose. Bona ukuntu bari gukubita amacenga. Eh. Kavuga yo yo oh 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 bakinaga ku matapi. Twose. Hasi. Hanyerera cyane. Twose. Isa. Yola. Nuko rero ubuje Kigali. Uva Nyabihu ugera Kigali. Twose. Ukigera Kigali n'iki kintu cy'ambere cyagutunga kuvuga uti Isa ndaturitse umva ko nigenje. Bamfusha rukara. Fusha rukara. Ikintu cyatumye ndurika. Naga amazu ndebaga. Nkabona ama etage maremare. Nkabona amazu meza. Nkahangaha. Iwacu ntigabagayo. Ukabona imodoka nziza. Ukabona abantu neza bafite isuku. Twose. Ntabwo wagiye mu rusengero se? Oya. Eh. Ntabwo nagiyeyo. Isa kandi uzapfuye by'ukuzimu. Oya. Eh. Imana aho yaburi hose. Eh. Ukayisengura umukiranutsi. Ntabwo waje mu kuzimu. Ariko gusenga ryari? Nshensengaga buri munsi. Ubyuka mu gitondo wasenzire isengesho. Navuze imana ndinde. Ndinde shitani n'abadayimoni. Ndinde abanzi banje. Komeza unyongerere iminsi yo kubaho. Twose. Umfashe. Nanje ngira amazu nkaga ngaga ndagapfusha rukade. Twose. None se amazu yahariye Nyabihu na etage bayo koko? Re. Ategeretse rimwe. Aha. No ku ruganda mu kamyo. Etage ibagayo ni uruganda rw'Inyabihu gubatseyo. Ni wari mu etage. Ho nyine. Hari n'ahandi. Hari umukire wigeze guhatura witwa Gangalande ahantu bita kwikora niho nabonye etage. Ho nyine. Rwose. Nuko no ku gisenyi. Nuko ubonye amazu. Ikindi kitari amazu wabonye i Kigali. Ni iki? Ego modoka za Warazibaze? Narabaze bigeze aho ndaruha ndananigwa. Arushye igeze kuri zingahe? Nari maze kubara imodoka ibihumbi bibiri. Narazibaze zishira ku murongo andi zikivanga nkagaruka nkongera nkaza. Modoka nkabona ziyongeye aho mvuye nkabona zongeye kuba nyinshi. Kavuga ariko go no mugini ni munini pe. Maze naragutembeye. Ewe gawe ndagukire rero convention anjana convention akatera ngo ubundi ni convention rwose hano uri kuyireba twibona hakugiriya twibona wayibonye ndikuyibona kabisa wayibonye nibyo irayo niyo rwose era niyo kikijwe n'amazu manini cyane wayibonye ute rero nje bona bonye iri kwaka ifite amabara gameze nk'idarapo ry'igihugu cacu cy'u Rwanda ndagapfusha rukara. Twose. Uva convention handi ni hehe? Twaragiye. Turakomeza tuja za Nyamirambo. Turakomeza tugera ahantu baja bita i Remera. Turakomeza turagenda. None ubu ngeze ahantu bitaga Inyarutarama. Oh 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 mana we. Oh. Isa. Yola. I Kigali wabonye ibyiza gusa. Rwose. Ntacyo nabonye kikagutera ubwoba. Tacu. Ntacyo. Turishimye ndaturika. Tuvuga sinzanusubira no mu cyaro. Reka da. Ariko. Isa yamico ni mibi. Ah nanje nahise mbitekereza. Bana kugiye guta umugore? Ibyo nabitekereje ku nshuro ya mbere. Isabwa ntabwo wabonye abakobwa b'i Kigali. Ego bakobwa mana we. Ehe. Ubu hano ukavuga uti wanye ndamwibagiwe. Nari nabitekereje umunsi gwa mbere. Aravuga uti umugore ndamutaye. Rwose. Ugwa kabiri nongera nsubiza ubwenge ku mutima gwanje. Ndavuga uno umugore gwanje nta namute uno mugore mana we. Mutaye nababara. Nicyo wabonye rusha b'i Kigali rero. Uko urumva nago wa muta. Bwa mbere satani yari yago abantu tari wasenza hari. Shitani kundaga ibyiza. Yangaga ibyiza. Shitani ntikunda ibintu byiza. Ariko nahise nseng. Shitani ongera kuhakumbura. None se Isa, abakobwa b'i Kigali wabonye. Wamenye amazina yabo.
nta mukobwa twari twavugana kuva nagereke ndabatinyaga eh batinyira iki eh go mana eh babaga bambaye ikuntu kumese gute oh babari guhumura parufe eh iyo mwegeye kaguca nkamwegera nkamwegera kaja nkiruhande gwe abari guhumura eh fusha rukara navuze rero nta yaje gutura mu cyaro ntago yahinga twose eh kandi yahinga pe ntabwo ashobora guhinga ndagafusha rukara uramukobwa asa n'umuhanzi nabonye witwa Always inde witwa nde Always ntabwo ari we ria barasi ntabwo ari we ariko barasi Always Always yaraje kwaya aravuga ati salubo turika shwanyuka ndashwanyagurika ndaturika twose ese isa kawugirwa ko rimwe uzaturagurika cyangwa ugashwanyagurika bikarangira birangiye oya kandi mu rugero njewe iyo maze gufata icyo kunywa nkumva ndi guturika bitagendekeraho twose ubwo ugeze ku kigero kingana gute mba ni mudukoni nka dutatu cyangwa tune aka gatanu iyo ndagafata rero ni uguhita nturika yego nkaryama mu muhanda ariko simba nshaka kuryama mu muhanda turi kunywa nakupfa ntagiye guturika naba ndi kureba nk'imbere zanjye nkabona umuntu umwe yabayemo babiri ubwo mba namaze gushwanyuka tuvuga uti ndarekeye rwose ngahita ntaha mu rugo yego rwose yela ugiye gusubira inyabihu ubu rwose nihuza n'umugore wanjye namubwiye ko uyu munsi ngomba gutaha rwose mana we ni ikero wari ukumbuye inyabihu inyabihu nari nkumbuye umwana wanjye n'umugore wanjye n'inshuti zanjye z'iruhande ariko cyane umugore wanjye rwose isa yola umaze kuba icyamamare gute abantu baragukunda kwera ariko barankundaga walayi nanjye nabibonaga mana we ni iki babwira rero ikintu nababwira baje bakomeza kunkunda none nkanabifuriza umwaka mushasha bazagurye ntiguzabage baje bubaha imana kuko yabaremye neza irabatunganye bahwa n'umutima wo gukunda twose none se wambwiye uti ari Always Kigali mwarabonanye arabyumva uti yagusanga kwaya ngo n'abandi bahanzi mwahuye hari hariho abantu benshi batandukanye ari Always ariko ewe gawe yahise ncurangira indirimbo ze numva ni nziza twose fusha rukara buzuru n'umukobwa ateye nk'abasirikare twose zinagimana yari yambaye imyenda zimeze ukuntu fusha rukara ndavuga bino nibyo koko yego ese ubundi isa yola ni iki kintu isa akunda cyane njewe yego njewe ikintu nkundaga cyane kibaga mu mutima wanjye ni ukugira urukundo yego rwose karukunda abantu bose bose batuye ku iyi si yego rwose umutima ntuzaba muto isa oya imana izagwagura igugire munini yego rwose none se umaze gukora ibiganiro byinshi bitandukanye haba kwa yago reka tunamushimire by the way ko yakuzanye Kigali ndetse tugahura nawe umaze gukora ibiganiro byinshi mbega benshi batandukanye wari wibona kuri televiziyo njewe yego njewe kubera mu cyaro ntabwo njya nibona nta nibonagamo ahubwo nibonye nijoro byari bimeze bite rero nabonye ari neza twose aranyeretse ngo masi hasi ava amoroho byose ndabibona fusha rukara avuze bino bintu nibyo koko none se yagwegeze akoreka pisine twabonye ujya mu mazi yo ku Gisenyi na simati garo urabyumva ejo bundi kwa yago yari yajemo umuraba cya gihe ari kubanza nyuma y'aho umwana yagiyemo aho i Kigali yo ugeze yajyamo ag'i Kigali
agi Kigali ntabwo nagagiyemo agi Kigali go naravuza hangaha agamazi nta nagajamo kugisenyi ho haba hari amazi gari ku mucanga haragarimo hijya gatoya agi Kigali go rwose ntabwo nayagiyemo atinye iki nanze koga mu bushuhe yego naravuze nageramo nkajyama nkagarama kagumamo gashiduka nasinziriyemo tushadukara rwose none se isa yola niki kintu kindi uvanye i Kigali gikomeye usibye kuba waratembeye i Kigali n'ibindi bitandukanye abantu mwahuye i Kigali niki kindi wahakuye i Kigali uvuga uti iki kintu ni injyana nyabihu koko ndabambaye umusirimu ikintu cyanshimishije cyane yego nageze hariya mwahiriya ahantu habagamo ibintu bijanyemo n'imipira bamesi bakinaga n'imyenda baba bambaye urukumva bayita magaze sport class cinjiramo guna mupira nambaye yahise agumpa kala urukumva akubita na majesi umukobwa wanje ahita mbereza nisengeri ni kaptura ari umugore wanje bampa n'inkweto rwose ibintu nanje kumupira nzaje ndagwambara nje ndavugana gukuye muri magaze sport class rwose none se isa zakina umupira ko urumva baguhaye ibintu byo gukinisha umupira byinshi ahubwo umugore wanje nuzajura kintu umupira pe rwose sanzwe ukina se tabias bamwambitse isengeri y'ijezi none se ubwo muko kwisengeri y'ijezi ni kabutura azajyana guhingana oya kuki utahisemo bote ni ugukora siporo kiruka yabyamba yakaza akagira ubushuhe bwinshi kashuhira n'umubiri wose kose gukaka kugashuha imana we Kigali ni nzima nuko se yamara gushuha isa ntabwo yagira ubushuhe bwinshi kubera saba yambaye isengeri ni kabutura kose ni myiza pe azagira uburinganiye fusharukara isa tujye mu tuntu tundi nibyo ibindi bindi wabonye i Kigali wenda bitari ibyo ngibyo by'abakobwa amazu meza n'ibindi bitandukanye ugeze indege ziba oya ala uri ukabuye utarareba indege oya hari yaho i Kanombe kubera ko namaga kugisenyi cyane nabonaga ziri kuva nk'iyo hijya hejuru y'amazi zikaza zigaparika kwabona ziguyigoma kubera kuyiri ku mupaka uburi kureba ahantu indege ziri guca zigucagaho rwose ukabona ziri kugenda nese kwabonyeze muri Kongo urwanda yanagwa yibonye rwanda yanaso ziba zihari twose ntagwageze Kanombe isa njewe nabaga mpagaze nka hano guca kabona indege nini ya rutura ya Rwanda ya nkumvira paritsi yego twose isa nuko rero maze kubicyamamare ubu kuri telefone yawe muri iyi minsi abimeze bite ko mafaranga gahari mana we hariho amafaranga gabataramu inshuti zanje zinkunda njaga nkumvira sonye kumva iyindi rasonye naje kureba ngasanga nakanda areka amafaranga fusha ruka ubuzima bwanje barabutunganyije rwose ugiye gukora iki rero ngiye gukora icyokezo twike cyonyine se n'inzoga bashe bajya bananywa rwose hose umugore uramukorera iki umugore azaje acuruza inzoga nje ntwike mu cyokezo nkarange ikirayi na brochette mbahereze umugore wanje nawe acuruza inzoga ugiye gushinga kabiri kamiyoni zingahe kangana gute ntabwo ari miliyoni reba nkaho twicaye reba kariya ko ari ahakugira ukabona ningakora bizabimeze iwawe oya hano ni muri hoteli nta firigo nje nzaba mfite inzoga ni la frate ntayo naba mfite ariko abataramu banje banundaga hari igihe bazabinkorera ariko njyewe nzafata imbaho nzikerekeranye za sindi zikerekeranye ukuntu nshiremo amacupa
ngufu konyage urikumva yego primus mitingi nini nizo bakundaga mucharo turbo urikumva yego puti mitingi vimanikemo urwagwa se Rekere hano akajyamo abibipfundi ubuse nkawe kuri wikigali winjiyemo umuntu akaba guciye afite kanete yuzuye ikigage kandi yo kikumenetse izo myenda zitaga zandura ubwo ntinaba nje wabikoze umuntu yahindura ariko byeri ushaka abana yikaraba ndagapfusha rukara inzoga nziza none se isa ayo mafaranga yose ntakaba ari gusa nicyokezo Gos, akindi kintu. Inyungu yo nzaje ndayishana kuri banki. Changa se nimba mbonya kantu mfite nkagura. Yego. Gos, nkaga cyuzumva uzagura mbere y'ibindi byose. Ikintu nzagura cyambere. Cyambere, cyambere. Ubwo ni ukuvuga inzuzi wacu na amategura. Urukumva? Yego. Njewe nzaje nduruka 5000 ku munsi. Nzaje ndagenda nyashire kuri bank. Umutangu wa gwacu. Yego. Urukumva? Bank yitwa ngo iki? Umutanguha. Urukumva? Yego. Ni ndangiza ni mbona gamaze kuba menshi, gamaze kuba 3000. Yego. Changa 500. Changa se 350. Ngende ngura amabati. Amanjanja. Amanjanja. Manjanja ndakapfusha rukara. Bategura ngakureho. Yego. Nshire hibati. Dumuzas. Yego. Nshire urwo rwose asigaye mpinanje mu nzu nziza. Yego. Fusha rukara. N'abanyamugini baza kunsura iwacu mu cyaro. Yego. Basange ndimo neza. Oh. Bavuga ati nyogoye koko. Inyogoyo. Eh ni yari kogamo koko. Eh. Fusha rukara. Kandi nzabikora. Yego. Wagiye kuri WhatsApp se? Kuri WhatsApp. Fiti phone ya matushe. Ya matushe. Uraje kuri WhatsApp? Oya. Usa abantu bibura yabo gushatse barakubona. Barambiye ngo bazaje barancisha kuri yago. Okay. Yago na wampamagare. Ambira ati niuba. Washkwanyaguritse. Wamaze guteka. Yego. Kose. Kandi koko. Isa. Yela. Reka dusoze kutubaza tukamatsiko. Inara y'Iburengerazuba ifite uturere tungahe? Intara y'Iburengerazuba banyu mu rugo ifite uturere 30. Inara y'Iburengerazuba ntere y'Iburengerazuba cyangwa igihugu cy'u Rwanda? Oya, inara y'Iburengerazuba yonyine. Okay, duhere ku gihugu cy'u Rwanda. Gifite uturere tungahe igihugu cy'u Rwanda 32. Kandi nibyo ntabwo ari byo, tekereza neza. Ni 32 rwose. Ngo tubiri turi tuvuye he? Nyetse kare 30. Buriya navugaga karere kubera naratubaraga. Namara kutubara twose. Buriya tubiri nabaga nasuye mu tundi turere. Ubwo nitwo. Nta wabiyoberwa. Ubwo nitwo rwo. Zinagima. Uti u Rwanda rufite uturere 30. Rubavu iri mu yihe ntara? Akareka Rubavu. Umugigo ku Gisenyi. Umugigo wa Gisenyi gurimo uturere. Umugi wa ku Gisenyi uri mu yihe ntara? Umugi wa ku Gisenyi uri guri mu ntara y'Iburengerazuba. Noneho ugiye kumbwira imijyi yo mu Rwanda uzi? Imijyi nagezemo. Iyo wagezemo niyo wumvishe. Umugi nabayemo nuko ku Gisenyi. Nta gundi mugi nari najamo. Kandi uri i Kigali isa. Heko nawe rero guca se ko ari yago wanzanye uzigo nari nzahagera gute? Ubwo uzi ku Gisenyi? I Kigali? Ni Kigali. Ahandi ujya wumva ni hehe? Numvaga bari kuvuga Ibutare, bakavuga Icyangugu, bakavuga Gikongoro, bakavuga
Handi ni he. Ya handi. Lero isa. Yola. Kuva ya gomu ahura. Jiki nushimiri mana. Kuva tuwa ahura. Yangu soza turi guturika. Nga shimi mana njewe numutima gwange. Kwa se. Ya gwanya na musuye. Ari noheri. Izaba nhejo. Ego. Ese wundi isa. Yola. Ari noheri nubuna ni habanziki. Habanzaga noheri. Kuhere iki. Kubera ko ubugugu noheri yabaye ejo kumva yabaye kwa gatandatu ubwo yari yo muhe mwaka ubwo ngubwo 2021 none urebe ukumva bona nayo isaba mu kwa mbere tariki ya mbere kuhe mwaka wa 2022 none subwo ari nohe na bona ni ikibanza ni iki habanzaga bona noheri noheri siyo nari yese gaturika none se kwa rero noheri yo muri 2021 ubwo ejo bundi bonane niba uzaba uje kujya bonane yo mu wihe mwaka wa 2022 ehe twose none ubwo ari noheri na bonane ikibanza ni ikihe ubwo ni noheri banzaga isa nane sumbye nari byo koko nibyo none se bonane y'uyu mwaka so yiriye bonane nta nari nayijya fushauka mu wihe mwaka sutaraye Uyu mwaka gwa 2022. None se nyine iyo wari isa nawe uri kunchanga. Dwos. Nawe uri kunchanga. Izina ry'Imana. None se wari ye noheri. Dwos. Yo muri 2022. Ndayishwanya guza ariko ndaturika. None se bonane yo muri 2021 warayiri. Bonane 2021. Ehe. Narayiriye rwose. Ahiriye ryari rero. Uwo munsi gwageze ari kuri bonane mpita ngujya. Tashkwanyuk. Ubwo kwa gatera tuzabuje kujya bonane yo muhe mwaka. Wa 2022. Na kabiri. Ubwo ngo gwa bonane na noheri abanze iki rero. Habanzaga noheri. Isa habanza bonane. Gute. Noheri soza umwaka. Bonane gatangira umwaka. So ari gutanya no gusoza urumva ikibanza ari iki? Habanzaga gutangira. Ehe. None hatangira iki? Hatangiraga noheri. Mwaka utari tuwutangira tuzatangira kuri noheri cyangwa tuzatangira kuri bonane tuzatangira kuri bonane ehe dusoreze kuki dusozereze kuri bonane cyangwa kuri noheri noheri tuzaba twaramaze kuyijya rwose isari kumbeshya nawe rwose tuzatangira kuri bonane rero noheri iba gatariki 25 sibyo kwa 12 okay ubwo umwaka rwo rwari rwarangira oya kandi bonani baga itariki ya mbere tariki ya mbere y'ukwa mbere tariki ya nicyo tariki ya mbere z'ukwa mbere yego umwaka twagezemo yego twinjiye mu go munsi ubwo habanza iki rero habanza noheri aka dukomeze none se isa ufashe miliyoni ugakuramo zero usigana amafaranga anga usigana nyine kangahe ufashe miliyoni kavanamo zero usigana kangahe miliyoni sigizwe na mazeri 9 9 ubwo nkuye hi zero rim oya nagara mazeri 9 hasigara mazeri 8 oya nagara mazeri biro yizwe na mazeri 6 miliyoni ubwo mazeri 9 ni miliyoni 100 ijana oya miliyoni 1000 ehe ubwo ni miliyari none ufata miliyoni kuremo zero hasigara amazeru 5 gute se kubera miliyoni imwe ari amazeru 6 none ujye gukuramo zero ubwo urasigarana ngahe urasigarana 1000 yaza kugiye mu mafaranga 900 ehe na 99 reka ye kose reka tubyoroshye ufashe igihumbi amafaranga igihumbi ugakuramo zero ukuramo amafaranga zero usigana amafaranga angahe usigarana ga amafaranga 100 isa nibyo amafaranga igihumbi bitekereze neza igihumbi amafaranga igihumbi ehe hano mfite amafaranga zero hano amafaranga mfite sibyo none fashe amafaranga igihumbi mwema amafaranga zero ndasigana ngahe
zero ivuyeho amafaranga ntagagabanyuka. Ehe, ugura sigara ngahe? Igihumbi gukuraho zero. Ehe. Ni ukuvuga igihumbi kiba gifite amazeru atatu. Ehe. Singo. Ego. Ijana rikaba rifite amazeru abiri. Ehe. Uri kubyumva? Ehe. Ni ukuvuga ngo ufashe inote y'igihumbi ugakuraho zero. Ehe. Harasigara ijana. Isa uzahomba pe. Oya. Ntabwo ari byo. Izo mibare zo nshobora kuba ntazizi. Urukumva ntazi icyo bishaka kuvuga. Ariko njyewe nzaje ndavuga ngo. None se oke, reka nkubaze. Mfite igihumbi. Mitsingi igura ngahe? Noya. Iguraga 600 buno zaruriye. Ehe. None nguhaye igihumbi. Ehe. Nkanywa mitsingi imwe. Mhm. Ubwo wansubiza amafaranga angahe? Ahubwo wowe wanyongera gute se kubera ko unyweye nini oya kandi nanyweye inoya eh gatoya okay mfite amafaranga igihumbi urayampa ndayaguha ngomba kamitsingi gatoya ndakanyweye none ngiye gutaha nibyo uransubiza amafaranga angahe 400 ehe noneho nari mfite amafaranga igihumbi okay nji wawe nibyo harya bavuze ngo hazabitwa ngo iki restaurant yanje nje nzayitwa restaurant TV show ehe okay nje muri restaurant TV show naye mfite amafaranga igihumbi ndaje ndayaguhaye ariko nta kintu maye ubwo uransubiza amafaranga angahe ukinjira mutari yese eh nkinjiramo nabyumva urumva uri umustari nkagusuhuza nabyumva eh sibyo akubwira ati mfashe kino gihumbi ndaje ndayo kintu uri bume ariko ngasohoka nta kintu wamaye ubwo uransubiza amafaranga angahe njewe winjiye muri restaurant TV show ehe ukaza ukampa amafaranga ntagira ikintu nyaka urukumva ushaka wasuka navuga uti sinkiriye birahindutse nsubiza amafaranga naguhaye ubwo wansubiza angahe nawe ufite igihumbi kandi ntakiguhaye keretse uvuze ngo nagumfashije urukumva yego naho uvuze uti nje sinkiriye n'abantu wenda sengerera byahindutse nukuba gusubiza gose yego ugwansubiza ngaho ubwo niba ari yose wampaye igihumbi nico nagusubiza okay gose isa yola kadusoze nipt uriya mukobwa mubonye ute arimo neza ari mu kazi kose yitwa jaja ni misi rwanda yaguhaye nimero wapi kubera iki se ntawe yampaye kuko nari umwana mwiza rwose kumureba yanyweye amata y'inka ntayacinga neza andi mata banywa nayo iki se atarayinka ntayandi ntayandi ntayinka isa turasoje rero ugiye gusenga hari abantu bawe bari i Burayi sibyo bagukunda dwa bakubana bakavuga bati isa ni umuhungu wacu turamukunda cyane nanje nabarabi na ndabasengera cyane abo nabari Burayi unyumva neza hari abari Amerika byumva dwa hari abari Arabia Saudite urayibuka bishaje gucyabara abo dwa hari abari mu Bushinwa hari abari muri Afrika nibyo hari nabari mu Rwanda nabantu benshi ejo bundi kwa gatatu habaye noheri ejo bundi hari umwaka mushya ugiye kubasengera byumva rwose ubundi ubahundagaza urwa rukundo rwawe ubundi dusoze nibyo rwose ugiye kubasengera ubasabira umugisha umugisha kuzabamisha umwaka utaha byumva ndetse unasaba imana igira ikintu nyine bakora bitewe nawe nibyo umaze kubona nabo bagukoreye nibyo twagengaho se rwose nshuti zanje we kambasengere n'ukuri kw'imana yo mu ijuru waremye abantu n'ibintu urema abazungu n'abanyarwanda urema abashinwa n'abayapani n'abahinde mana uzikurema warakoze ndabasengeye cyane mu izina ry'Uwiteka Imana yaremye abantu uje ubarinda
ubahamagara mazima ubahama faranga ubahinzu nkizi ndikureba Kigali uje batuza muri jaride nkizi ngizi mana ubutunzi bwa bubwongere aho baje bavana uje bakubira inshuro nyinshi mana ndabasengeye cyane ubarinde shitani y'inyatsi ubarinde shitani n'abadayimoni ubarinde shitani izaga iri kubatekereza ishaka kubaka ibyo batunze ibyo byose turabyamaganye mu izina ryawe mana turasenze cyane ujudu umugisha uje ukomeza kutwita uko bwiye nuko bwije cyane cyane nk'abantu bariyo noheri bakayijya bakiri bazima ubwo umunsi bakaba bagihumeka umwuka w'ubugingo ukomeze ubafashe kandi ubagirire neza tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen isa wakoze cyane imana iguhe umugisha kandi imana ikurinde ubwo reka dushime n'abakurikiye 1010 TV n'ugenda ugere y'amahoro mu muhanda bigende neza turagukunda cyane natwe twose nanje ndabakundaga cyane mwakoze cyane namwe mwakoze kudusura mukadutembeza yego nibyo